imyirondoro imyirondoro basize barabahamagaye basubiyeyo barabaza bati umuntu wanyu mwavuze yuko ari Hakizimana Silas bati yego ngo barababwira ngo natwe kuko twasanze aribyo ubwo ntumbaze niba ari kuko ariko babisanze ati imyirondoro mwatanze twasanze yahuye nawe atari ko noneho ikintu noneho ikibazo gihari nuko muvuga ko yishwe n'amazi ariko twabonye yarahotowe hamuzanye hafi saa 12 n'igice zishyira saa moya murambo turawushyingura ntitwibyine wawushyinguye izo saa 12 nyine bishyira saa moya ntago murambo bigize bawuzana mu rugo rwe ntagusezera byabayeho ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo bamuzanye basanga turi ku irimbi bahita duhita tumushyingura duhita dutaha ubwo bukeye rero twari tuzi ko nyine ibyacu byarangiye twararize turihanagura twumva ko byarangiye dutungurwa no kumva abantu bavuga ati wa muntu bashyinguye yaje twese tugwa mu kantu umunsi wari ukurikiyeho The Choice Live tukimara kumva iby'iki gitangaza twabanje kugira ngo ni mu ruhango ahazwi nk'uko yahezu nyiri impuhwe hasanzwe hakorerwa ibitangaza itsinda ry'abanyamakuru ba The Choice Live twafashe urugendo twerekeza mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Ruhango aha ni mu murenge wa Bweramana mu kagari ka Gitisi umudugudu wa Nyarugenge tukihagera twasanze abantu benshi bicaye basa n'ubundi nk'abari mu kiriyo aha ni ku rugo rwa Hakizimana Silas uvugwa muri iyi nkuru uyu ni umuturanyi we aratubwira uko byagenze kwa Mukarasine Betty nyine umuntu wacu ari we Hakizimana Silas yavuye inaha ari kwa gatatu agiye gushaka nyine ubuzima agiye gushakisha imibereho y'umuryango we ahantu bita ku mayaga ubwo rero aho ngaho hari harakagezi yari kwambuka kugira ngo ajye ahagiye gushakira nyine imibereho ubwo icyo gihe imvura yari yaguye cyane noneho tumva ko umuntu nyine yagiye yageze ahantu yari agiye ubwo noneho bibaye kwa gatanu nijoro aho yari agiye umugabo yari agiye asanze aza guhamagara ab'umuryango we kwa gatanu ati wa muntu ko namubuze nagaraza umuryango we mubwira ko yaje kwa gatatu aravuga ati se ko atangezeho ngo yaba ari hehe ataho amazi ntiyamutembanye kuko hari abantu amazi yatwaye ngo nyine umuryango we tuhera ubwo ngubwo ushakisha ujya gushakisha muri bene wabo baramubwira ati nta muntu twabonye bigeza ku isabato umuntu bataramubona ubwo ngubwo noneho ku cyumweru aravuga ati ibyo ari byose hari abantu umugezi watwaye mujye kureba imirambo bayijyanye i Nyanza kandi hasigaye umurambo umwe ubwo duhita tugenda nyine tujya aho ngaho i Nyanza tubabwira ko tuje gushakisha umurambo w'umuntu twabuze baratubwira ati reka tujye kubereka muri moroge ko uwo muntu yaba ari uwanyu ubwo twaragiye kubera ko n'ubundi n'umutima wacu twari twamaze kumva ko nyine uwo muntu yapfuye twaragiye turebye tubona umuntu niwe ubwo ngubwo turavuga tuti uyu muntu ni uwacu ariko abaganga baratubwira ati hari ikizami twamufashe mu gikumwe uwo muntu naba ari uwanyu muradusigira imyirondoro ye naba ari uwanyu tuzabahamagare ejo muze mu mutware bitewe na bya bizami bagiye kumufata tuzareba ko bihura n'imyirondoro musize noneho nidusanga bihura tuzabahamagara muze mu mutore rero ku wa mbere umva ngo babahamagaye bajya kumuzana ni ukuvuga ngo barapimye kuko basanga ibyo bizamini birahurana n'imyirondoro mwatanze baratubwiye ati nidusanga ibipimo twamufashe bihura n'iyo myirondoro mwebwe mwatanze kuko nta ndangamuntu afite ubwo tuzamubaha nidusanga bidahura ubwo azaba atari uwanyu kuri bavuze ati muze mutware umurambo twumva ko ari uwacu umuntu baragenda baramuzana cyakoza bagiye ubwo kumuzana sinari ndimo ariko bwa mbere nyine urumva ko nari ndiyo bamuzanye hafi saa 12 n'igice zishyira saa moya
murambo turawushyingura nitwigiye wawushyinguye izo saa 12 nyine bishyira saa moya ntago murambo bigize bawuzana mu rugo rwe nta gusezera byabayeho ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo bamuzanye basanga turi kwirimbi bahita duhita tumushyingura duhita dutaha ubwo bukeye rero twari tuzi ko nyine ibyacu byarangiye twararize turihanagura twumva ko byarangiye dutungurwa no kumva abantu bavuga ati wa muntu bashyinguye yaje twese tugwa mu kantu umunsi wari ukurikiyeho ubwo tugwa mu kantu nyine tavuga tuti ibyo ni ukubeshya uwo mpamagaye kuri telefoni ntireka reka ntago mbyemera bamwe bati murebeho bwo ko yikoreye isanduku rebe ko ari umuzimu yikoreye isanduku ubwo rero abantu bati twamubonye aje bamujyana ku kagari ababashije kujya kumureba bwa mbere bagiyeyo njye sinabashije kujyayo kumureba ariko ubwo amakuru nyine narakurikiranaga umunota ku munota ubwo rero aho birangiriye nanjye naje kureba nsanga ntihakiza koko wowe nk'umuntu wari wigereye kuri morgue ukareba umurambo mukavuga ati uyu muntu ni uwacu hanyuma mwarangiza ukajya no kwirimbi mukajya gushyingura mukaza mukarira mukihanagura nyine ubundi mu busanzwe mupfana iki nge n'umuturanyi wacu nge nturanye nawe hanyuma nyuma yaho ukaza kumva amakuru ukaza no kumwibonera ko kukabona niwe uyu mubyeyi yarakomeza agira ati sinabashije kumva ko ari we nyuma yaho nagomeje kumva abantu babisakaza ubwo nyuma yaho nyine nza kumubona ndanamusuhuza ntihakiza ati karame ni wowe ati ni njyewe nyine byagiye bituzamo gahoro gahoro ko ari muzima ariko ubundi twumvaga ko bitashoboka wumvaga se umusuhuza we ntabwo wari ufite ko ashobora kuba ari umuzimu koko kandi wari uri mu bantu bamushyinguye wumvaga wizeye iki njye ubwo nyine natinze no kujya kumureba kubera ko ntanabyumvishagamo numvaga ko ari amagambo avuga nti wapi nta nubwo nahita nihutira no kujya kumureba ahubwo uko amasaha agendaga akura bambwira ati rwose niwe dorari no ku kagari niwe ubwo ngubwo byageze aho ngaho umugore we bamujyanye ngo ajye kumureba ahita ahura n'ihungabana biba ngombwa ko bamujyana ku bitaro ubwo njye namubonye ambirasi muzanye ari kumwe n'umugore we mu modoka nibwo nabashije kumubona ariko bwa mbere nyange yo nkimubona bwa mbere bitari byanzamo nyine ngo ntangire kubyakira buke ntabwo nange nari nzi ko ndi bushobore kubyakira ko ariwe neza ni ukuvuga ngo umugore we nyuma y'uko yari yamaze gushyingura umugabo we yari yamaze kwiyakira ko umugabo yapfuye akimukubita amaso abona ko ari muzima yahise ahura n'ihungabana n'ubu ngubu nyine ntibyari byanamuzamo ubwo nyine ni ibintu by'ibibazo nubwo twishimye ariko nanone haracyarimo ikibazo kuko umugore we kongera kugarura ubwenge urabona ko bitari hafi ahangaha kwa muganga umugore bamukoreye iki kugira ngo babashe kumugarura mu buzima mu bagiye kwa muganga ntago nari ndimo ariko abaganga nibo bamugaruye hanyuma nyuma y'uko ubona ibintu bibayeho se wowe wenda hakiza mwaraganiriye ababwira abaha amakuru mumubaza ati ko twagushyinguye ukabugarutse bite bimeze bite yababwiye yaratubwiye ati ngiye ahantu nari ngiye nabonye umugezi wuzuye ubwo kujyayo ndabireka mpita nshaka kandi kaza ahandi ubwo nanjye nubwo k'uwo munsi wo kuvuga ngo twashyinguye hakiza ngo yabonye abantu benshi yari azi bepfuye mu mayaga bazamuka mu ruhango aribaza atari ko bari abantu ko mbazi bagiye hehe iwacu buriya ni ukuvuga ngo bagendaga bamucaho bamucagaho ari mu kazi nyine ari guhingana n'abandi bakozi ngo bimwanga mu nda aravuga ati bari abantu reka njye kubabaza ahantu bagiye kuko ngo bari abagabo yavuye mu murima azamutse ku muhanda basanga buriya amagare baragenda baramusiga ni ukuvuga ngo hari nabo bari guhingana nawe baje kumushyingura oya ahubwo mu bo bari guhingana we yabonye abantu ati bari abantu bagiye iwacu ko yari abazi ati nimusigare ahangaha mu kazi njye kubareba mbavugishe mu gihe akizamuka ku muhanda ngo asanga igare buriya amagare nyine baragenda ariko ubwo urumva ko mu iryo joro yari adasinziriye niko kubyuka aza kubaza kureba nawe ikintu cyabaye inahangaha ure niko guhura n'abantu bamubwira ati ko twari tugushyinguye uje gute nawe biramutungura nyine
hanyuma se nyuma yo gushyingura mugasanga uwo mwashyinguye atari we umuntu wanyu mwakeka ko mwashyinguye mukabona mu gitondo cy'umunsi ukurikiyeho araje ubu ngubu uwo muntu mwashyinguye ntago muramenya ngo nuwande se wenda leta yaba yaramutaburuye kujya imusubize mu bitaro banyirawe bazaze bamujye kumushyingura mwabigenje mute ntago turamenya amakuru ya nyirawe kuko aho twamushyinguye n'ubu ngubu aracyahari ntago turamenya nyirawe ariko gusa twaramushyinguye neza nk'umuntu wacu nyine nibyo tuzi kuko tutare twamenya ngo uyu ni wa runaka cyangwa ngo twumve ngo haraba mu buzi birasa nkaho tugeze aha ngaha twabonye basa musa nkaho abantu mwacitsemo igikuba mu byukuri iyi nkuru ni kiye kibazo yaba yarabagizeho kuko umuntu abarebye arebye ukuntu musa nkaho mutari yakira koko kwa hari mumeze n'ubundi nk'abantu mukiri kukiriyo mutarumva ibintu byabaye ibyari byo niki kintu kigikomeye cyane cyabaye kubwi iki kibazo cyabaye ikintu gikomeye ubona nyine tutanari twanishima neza nirihungabana ry'uyu muryango we nabwo urabona ko nta uramureba uko ameze uko avuga urabona nubundi nta kintu nyine twari natwe ntago turiyakira kuko tubona n'umuntu wacu yarahungabanye bikabije ubundi mu busanzwe uyu muryango ni umuryango wari usanzwe ubayeho gute ni umuryango wo mu gikene cyane nyine nawe urabireba nta kintu bariho nyine bari batunzwe no guca inshuro nubundi umugabo kuba yaragiye guca inshuro nyine bisanzwe uvuga ngo bari batunzwe no guca inshuro noneho umugabo yari yagiye guca inshuro aragarutse ari muzima yego nubwo mwari mwagize ngo mwamushyinguye ariko noneho asanze umugore we yamaze guhungabana ni ukuvuga ngo ahari amaboko abiri hagiye gusigara ukuboko kumwe ariko gukorera urugo bivuze ngo umugore we nta kintu akibashije gukora mu gihe abaswe n'ubu burwayi uyu mugabo nawe ni mwene wabo Hakizimana Silas aratubwira uko byagenze banyita bikora Imana Fidele Fideli wewe upfana iki na ni Silas yabyo uri amwite uri ani Silas mupfana iki wowe njewe ise wabo ni muramu wanje ubwo nuko uvuga ngo Silas mushiki wanje ubwo amubereye ngo nawe uri kubyumva amubereye nyirasenge umugabo ise wabo ni ufite mushiki wanje babo nubonga mubereye nka mukase ubwo bibumvikana ni hafi aho ubwo ababyumva nyine barahita babisobanura ibintu by'amasano by'amasano ubwo rero ni abanyamuryango muri make mu rwego rukomeye hanyuma rero tubabasuye nyine twumvishe uko icyo kibazo cyagenze ariko nkamwe mwarimo hari mu by'ukuri ibintu ngo byagenze bite bino bintu rero hari uburyo umwana umugabo yavuye mu rugo rwe yagiye gupagasiriza umuryango mu rwego rw'uko nyine ari umuntu nyine ubaho mu buryo bugoranye ahaguruka mu rugo nyine agiye gushaka ubuzima bw'umuryango agiye nyine ibyo bibazo bisa naho nyine bivutse kugeza n'aka kanya nyine byaducanze nko mu muryango ariko muri makeya ahaguruka ku munsi hari ku wa gatatu ubwo agenda nyine ngo abwiye umuryango aho yari agiye gihe sinari ndi hafi y'umuryango nanjye mfite urugo nanjye mbarizwamo rwanjye cyakoze bagenda batubwira ayo makuru y'uko yagiye gushakisha nyine dusa naho twumva ko umugabo yasohokeye urugo nyine bijya bibaho mu buzima umugabo akava mu rugo agiye gukorera umuryango aragenda amakuru twahabwaga n'uko ngo yari afite umugabo wamuhamagaye bajyaga bakorana agenda ari we agiye kureba agiye kubwira ibibazo afite by'umubiri kubera ko yigeze gukorerwa ihohoterwa bakamukubita bakamuvunagura umubiri wose akajya mu bitaro bikagorana umuryango nabwo ukatuvuna abamukubise ni bande yakubiswe ngo n'umudaso bita Gasongo ari ku irondo uyu mugabo ari ku irondo ngo yasanze basinziye bari ku irondo kubera umubereho ubuzima afite hari umuntu w'umukene ujya ku irondo utanariye igitutsi kikakwiba nawe murareba ukuntu ameze ngo Gasongo ngo asanga ngo basinziriye arabakubita cyane bikomeye ku buryo byageze kure cyane umuhungu aratuvuna nk'umuryango cyakoze dushaka uburyo tumuvuza Imana iradufasha agenda yoroherwa ariko n'ubu ngubu afite yasigaranye ubumu kuko byamugejeje habi cyane aba nk'igisenzegeri n'ubu ngubu ubona ari umuntu ufite nk'ikibazo kuko no ku mubiri biba bikinagaragara ikibazo ubona ko afite nyine kigiye kigaragara afite ahantu bigaragara Gasongo yagiye amukubita nyine cyane rwose biragaragara kuko yagiye ikibingo kwa muganga kuri dispensary yajya
mu mavuriro akomeye ya za Kinazi bamubwira ko bazanamunyuza no mu cyuma icyakoze tugize amahirwe agenda yorohererwa gakeya ariko bigaragara yuko ni umuntu wamugaho utabasha no guhingira ya 800 nkuko yajyaga yahingira muri make afite ubuzima ubona yuko bumubangamiye kandi bubangamiye n'umuryango yajyaga hahira hanyuma niba mbyumva neza no kuvuga yari ari mu ikipe y'abanyerondo gasongo ngo mudaso asanga basinzire yarabakubita kugeraho bimugize ingaruka bivuze ngo nicyo cyatumye nubundi asa nkaho agenda ahunze kubera ko ako kazi kirondo atari akigashoboye kugakora ahunze gasongo ajya gupagasiriza hano mu bigaragara ntago yagiye ari uko ahunze ahubwo yagiye gushakira umuryango ikibubeshaho ubwo rero ahubwo kubera za nkuntu yakubiswaho yaragiye bituma atahagera kubera ko intege yari afite zabaye nkeya asa naho ikerekezo yaragiye mu kimubanye kure washaka gukorera hafi arakomeza agira ati aho gushyingura rero n'ukuvuga ngo njye barampamagaye bambwira mushiki wanjye yarampamagaye ambwira ikibazo umuryango ufite bangombwa yuko nza kureba ndaza mpageze batubwira yuko babahamagaye yuko bagomba kujya Nyanza umuvandimwe ati umwana w'umugabo wacu baduhamagaye yuko aho yagiye atahageze ko yabo yaraguye mu mazi ngo umurambo babonye wagiye Nyanza bo bagwanyemo yuko be nibo babatwaye ati none kubera ko ngiye kugenda urabona namuramo wawe nawe biragaragara yuko atasigara wenyine mu rugo kubera yuko ubone umuntu yagize ikibazo nk'icyo ngicyo bisaba abantu bamuba hafi ugomba kuza ukamwegera mugafatikanya n'abavandimwe mukasa naho namwe mu muhumuriza nk'abantu twabuze umuntu ubwo ndaza turagumya nyine tukajya tuvugana kuri telefone na mushiki wanjye n'abandi bari bajyanye mu makipe bari bajyanye baragenda bageze I Nyanza ku bitaro ubwo niko twahanaga amakuru baratubwira bati rwose umurambo bawe utweretse atari ko kubera igihunga dufite n'iminsi ishize twarabuze uwo muntu bibaye ngombwa yuko umugore ari we ujya kumureba neza ngo amwitegereze twebwe twashize nta muntu ubasha kureba byaducanze byatuyobeye atari ko umurambo batweretse kubera ko n'ubundi uwo muvandimwe wacu n'ubundi uko yareshyaga turebye indeshyo turebye n'ukuntu yabyimbye umutwe twabonye ari we ubwo bahita babyakira gutyo ubwo umugore nawe aho bamujyaniye mu nzu ngo amukubise amaso ariko ayo makuru twayahaniraga kuri telefone ngo hamukubitiye amaso umugore we ngo asohoka yiyambuye ubusa ati n'uyu nguyu niwe ndamubonye ubwo rero nk'abantu twari twasigaye mu muryango kubera ko babitubwiraga ku matelefone twese duteranye tubyumva twakiriye ko umuntu wacu yapfuye twakira yuko tugomba no kumushyingura babijyamo ibitaro bibabaza n'imyirondoro ye barayitanga biba ngombwa yuko bavuga bati ntago umuntu wanyu tumubaha murataha muzagaruka ejo noneho musiga imyirondoro ye nimusanga imyirondoro dusanga iyo mwatanze ariyo umuntu wanyu tuzamubaha ejo ariko natwe twabanje gukora ubushakashatsi yuko ariwe bafata ibizamini ubwo baragaruka bari bagiyeyo baraza nyine kuko amakuru bari baduhaye kuri telefone twumva yuko koko ibyo kwa muganga bagiye gukora ari ukuri mu gitondo bukeye barabahamagara bati nimuze kureba umurambo bajyayo bahageze babonana ngo n'abaganga barababwira bati umuntu wanyu biragaragara yuko atishwe n'amazi ahubwo yarahutuwe none twebwe ntago turi bumubahe hari izindi mbaraga tugiye gukoresha nitumara kubona uburyo umuntu yapfuye niho tuzamubaha ubwo amasaha amaze kugira mu masaha 10 biragumya biraserera ubwo niko akarere ngo kohereje imodoka nyine yo kujya kuzana umurambo uretse gato tutarageraho akarere kohereje imodoka yo kujya kuzana umurambo bivuze ngo ibitaro byo byari byamaze gupima koko bisanga ya myirondoro babahaye irahura n'umuntu imyirondoro basize barabahamagaye basubiyeyo barabaza bati umuntu wanyu mwavuze yuko ari Hakizimana Silas bati yego ngo barababwira ngo natwe koko twasanze aribyo ubwo ntumbaze niba koko ariko babisanze ati imyirondoro mwatanze twasanze yahuye nawe atari ko noneho ikibazo gihari ni uko muvuga ko yishwe n'amazi ariko twe twabonye yarahutuwe mbese ikibazo kibaho ngaho ubwo rero twebwe dutegereza ko batubwiye ngo musige imyirondoro nitumara gukora ubushakashatsi kuri we noneho tuzabaho umurambo ahubwo twe dutangazwa n'uko byahindutse bikarinda iyo bifata saa moya bakarinda noneho iyo bavuguruza noneho umurambo noneho bakawutanga
tukaza tugashyingura saa moya bikaba ngombwa yuko n'abaturage batanarebye uko ari Hakizimana kubera ko bwari bunije ari ninjoro nta wigeze asezera ubwo imodoka yaraje ijya ku irimbi isanga ku irimbi twacukuye isanga hari abantu nyine bihanganye abandi bari bitahiye umuntu wacu turamushyingura turaza hano kwa Hakizimana turagaruka twari tumaze iminsi ducana nyine turi mu gahinda nk'ako ngako twumva ko umuntu wacu twamushyinguye turiyakira turavuga tuti nyine byabaye byarangiye nyuma y'ibyo byose byabaye nyuma y'ayo makosa wenda bisa nkaho yaba yakozwe bo ntaga bisa na makosa yakozwe n'ibitaro kubera ko wenda bashobora kuba batarapimye neza cyangwa se bo wenda bakoresha amarangamutima batigeze bapima uyu munsi igaruka biri kugira ku muryango n'izi uyu munsi rero ingaruka zirahari uyu munsi ingaruka zihari hari umudamu w'uwo mugabo uri mu rugo urabona yuko yagize ikibazo mu mutwe byaramucanze yahindutse nk'umusazi kandi nta bushobozi umuryango ufite bw'uko wamukurikirana kugira ngo ahari yongere agire ubuzima nk'ubwo yari afite kuko urabona yuko mbese mu mutwe ntago mbese urabona yuko afitemo ikibazo gikomeye cyane kandi umuryango n'umuryango urakenye bikomeye cyane ku buryo bakeneye ubufasha haba mu gufasha umudamu haba mu gufasha umuryango haba mu gufasha n'umugabo gutyo nyine ni iki kandi noneho umuryango hari ibyo wagiye utanga hari amafaranga wagiye uguza bakora amatike bajya gushaka umuntu kugura amasanduku yo gushyingura umuntu kugura imyenda yo gukoresha mbese ni ibintu bikomeye cyane ku muryango kandi noneho udashoboye kuturima karima bitwa ko bahingaga barakagurishije bagiye gushyingura kugira ngo bakunde bashyingure mbese ni ibintu bikomeye cyane n'ibibazo bikomeye muri uwo muryango kuri Silas ibyo byose mwaba mwarabiganijeho ubuyobozi wenda ubuyobozi bwa hano hari icyo buri gufasha umuryango njyewe kuva nahagera kubera ko kuva twanashyingura ntago mpasiba kuko niho mba nanjye nemeye gusiga umuryango wanjye kugira ngo tube hafi y'umuryango cyane dore yuko kubera n'ikibazo cy'uwo mudamu nta kintu ubuyobozi bwigeze butuganirizaho nta n'umuyobozi wigeze unahagira nabonye haba no ku irimbi haba no mu rugo nta muyobozi wigeze uhagira ngo avuge ati ni munihangane kugeza ubu nta bufasha buhari ubuyobozi bwigeze butanga bw'ibanze hanyuma nyuma wenda nkusubize inyuma gatoya na mbere y'uko Silas bigera aho mu mushyingura nyuma y'uko mbere y'uko akubitwa amaze gukubitwa na Gasongo ntago yaba yarigeze ajya kurega Gasongo wenda ngo ubuyobozi bumurenganure rwose mu by'ukuri rwose Silas pe yarareze atanga ikirego cyakoze baragikurikirana habaho kubahuza bamaze kubahuza Silas yemera gutanga imbabazi ku mugani we ntago yabaho wenyine buryo uri umuntu ucishije bugufiya uri umuntu utabasha no gukurikirana umuntu kuko nta n'imbaraga ufite umuntu akaza akagusaba imbabazi kandi ntago nawe yari kwifuza ku mugani kubaho wenyine nk'uko abyivugira we rwose mu buhamya imbabazi yemeye kuzitanga natwe turabizi nk'abanyamuryango hanyuma twongere dusimbuke tugaruke ku kibazo cy'umudamu wa Silas umufasha we iki kibazo cyo guhungabana yakigize ryari yakigize igihe yamenyaga ko umugabo we yapfuye yakigize bari gushyingura cyangwa yakigize nyuma y'ibyo byose rwose Silas tumushyingura nk'abanyamuryango kubera ko twari tumaze iminsi ireba guhera ku wa kabiri w'icyumweru kuzageza ku wundi wa kabiri dushyingura we yari yiyakiriye yuko umuntu tugize amahirwe yuko tumubonye tukaba tumushyinguye kubera ko twari twamaze twebwe nko kumuhamba na kera bakitubwira ngo yaguye mu mazi yarapfuye twumvaga ko tutazanamubona ubwo umugore yari yariyakiriye yumva nta kibazo ariko ikibazo cyabaye cyane twamaze gushyingura birangiye mu gitondo cy'undi munsi twaraye dushyinguye duteranye turi abantu tuganiriza umugore n'abana turaho ngo duteranye twumva amatelefoni aracicikanye ngo Silas ngo ahingutse mu ruhango amanutse igitisi n'amaguru abenshi bagwa muri koma umudamu we ahita asa naho ataye umutwe mbese ibintu birayoberana batazutse ate abandi birukira ku irimbi ngo bajye kureba yuko itaka ryavuyeho mbese ibibazo birenga abantu nyine inkuru bibaye kimomo abantu kugeza n'izi saha ntabwo bari banabyumva neza ni ukuvuga ngo umudamu we akimara kumva ko umugabo we bamubonye aza nibwo yahise ahungabana
rwose yarahungabanye kugeza n'ubu ngubu, ntago wabasha kumubwira ngo iki ni igiki, no kuvugana n'umuntu ntabasha no kuvugana naye gusara kureba akakubwira ibintu bidafatika. Mbese urabona ku mutwe afite ihungabana rikomeye cyane, rikeneye kugira ngo bamukurikirane barebe uko icyo bamukorera kugira ngo ugarure ubuzima. Hakizimana Silas ubwe nawe aratubwira uko byagenze, ndetse aratubwira n'uko yiyumvaga mu gihe yumvaga ko bamubitse. Muraho neza, muratangira mutubwira amazina yawe. Ngewe nifuza yuko amazina witwa nde? Nitwa Hakizimana Silas. Hakizimana Silas ni wowe twaje tuje kureba n'ubundi. Umeze neza mu busanzwe? Ngimeze neza kubera ko naramutse Imana yandamukije. Gakeya inkuru ya bundi byagenze gute uyu munsi kuba nawe uduhuruje tukava i Kigali tukaza kukureba, ubundi mu by'ukuri inkuru yawe byagenze bite? Nge naragiye ngiye gupagasa nyine, aho ngaho nari ngiye gupagasa sinahagera. Maze kugerayo oya maze kutahagera numvise intege zanjye zicitse, mpita ndeba ku muntu w'umuturanyi mwaka ikiryamo. Mwatse ikiryamo urakeye nkora akazi, twumvikana inote ya bibiri kuyishyura. Ubwo iyo nzu nyine hari harimo umuriro kubera ko bari bagize gisita, inkuba irabikubita amatara na bose bacana. No ku burakeye bumaze gucya nta bushobozi nari mfite bwo kubahamagara, nta telefone nari mfite ngo ndabahamagara, nta na nimero z'aha ngaha nari mfite kuko bari bazi yuko ngiye aho kuri uwo musaza ko nari nahamagaye. Nukore birambi nyine nabuze ubushobozi, maze kubura ubushobozi nahise nzamuka natabonye impamba iyo nshuro nari ngiye kureba. Kubera nari mvuye mu rugo mbabaye, nawe uva mu rugo rwagize gute asetse. Wari uvuye mu rugo ubabajwe n'iki? Mbabajwe n'iki? Kubera amaze iminsi nyine abana banjye barishwe n'inzara, mpitamo kuva mu rugo ujya kubashakira uko bazabaho. None se mu by'ukuri ubundi ujya kuva mu rugo nta kandi kazi wari usanzwe ufite? Hoya nako. Amakuru avuga ko ngo waba warakubiswe n'uwitwa Gasongo se? Wakubise ni ukuri pe. Icyo gihe nakubiswe ari na ku isabato mvuye gupagasa. Yagukubise aguhora ishyi Gasongo? Yansanze ku irondo araduha aramuhotera. Amuhotera arambwira ati ngo ninsabe Imana yo mu ijuru niyo intabara. Ariko ugukubita niko yakubwiraga? Hanyuma se wa Gasongo ariko waramureze mujya mu nkiko muraburana se byagenze bite? Twaraburanye nyine, hanyuma aza kunsaba imbabazi ngo nimubabarire ngiye kumukura muri mashini. Ndamubabara ngenda mwikura mukuzamo. Arambwira ati ngo dore ishimwe noneho ko nzakugororera nyuma. Ubu narategerere hanyira ngo azazana kunsura aratagenda hepfo. None se ni ukuvuga ngo ujya kuva ahangaha rero ugenda wari ufunze Gasongo ujya gupagasiriza ahandi wari ugiye? Yego nyine no kumuhunga kubera na bwa bwoba na za nkoni no kumuhunga byari birimo nyine. Hanyuma uragiye ugeze aho ngaho watse ikiryamo, waje kugaruka gute rero kugira ngo ugere mu rugo usange baragushyinguye? Byagenze ni mu kugaruka kwanjye. Mu kugaruka kwanjye numvaga umutima utera utari hamwe, ndazinduka mu gitondo cya kare wumva ko natagiye na guhinga, baza gukingura urugo rw'umugabo ukagenda utavuze. Ni ukuvuga ngo wowe wumvise ikintu kigukomanga ku mutima uravuga ati reka ntahe njye mu rugo njye kubyarira? Ndahageze maze kugera inaha ngaha banangira kumbika mbareba ngo naraye mpfuye kandi nataraye mpfuye, ngo baraye banshyinguye kandi bataranshyinguye. Umaze kumva izo nkuru z'uko bagushyinguye se wabyakiriye gute? Nyine njyewe nabyakiriye ikimana, nabyakiriye nyine mbega ninakwiha murare, nihaye murare nyine kubera kumba
naramutse atari ngiye bashinguye hari ukuntu ubundi ikintu kiba ku muntu niyo bakubwiye ngo wapfuye ugahita uvuga atari ko wamugana ntiwasanga izo ari inzozi ukwika bakaba banze wumve ko ari wowe kwanza kuko wumve ko ari umubiri we ntabwo byigeze bikubaho bimba none se cya mbere cyo ntabwo wareba ukuntu ukaruta n'ukunda byibuza mutaranashakana urumva ukamubona mu nzozi si bibaho bibaho nyine urumva nkawe waje bagahita bakwakiriza inkuru yuko twarahita ugushyinguye ubu ntabwo wagizemo nk'akantu k'ubwoba ukavuga atari wa mugani wasanga napfuye ukikabakaba kubanza wumve kuri muzima cyane rwose nahise nikabakaba muri icyo gitondo hari na saa munani z'ijoro cyane itara ndikabakaba saa munani z'ijoro nibwo wari uri gutaha uza hoya nari ntaravayo navuye saa kumi n'imwe za mu gitondo kuvuga ngo wamenye ko bakubitse ukiri aho ngaho muri urwo rugo bucya uhambiruza cyane rwose icyo gihe no kuri uwo mugoroba ntabwo nigize nanateka naranaburaye kubera icyo gisiko hanyuma uratashye ugeze muri karitsiye mu gace utuyemo bati twarahita ugushyinguye cyane byaranabatangaje ahubwo bamwe n'abanyonzi babanje kunyitarukana umwe agahagarara hirya n'undi hari ahepfo bagatatana mbega bansigiramo umwanya mbona kugenda ko naberetse indangamuntu yanjye kode indangamuntu yanjye babonye kuza bampobera ni ukuvuga ngo ugeze mu rugo rero wasanze mu rugo hari umwe ukomeze gute reka da ntabwo nigize ngera mu rugo naga ngo cya mbere kinangeze hano haruguru ku kagari maze kugera hano haruguru ku kagari numva abantu barimo kuntangira ngo garuka hano nkubaze ndagaruka bakaba buze uyu muhanda nababonye gutyo nanjye bahita banyingiza mu kagari bambaza neza ndabibasobanurira hanyuma umaze kubasobanurira se utashye noneho ugeze mu rugo wasanze umwe kuri mu rugo aruhe kuko batubwiye ko bari baracanye igishyito bameze nk'abari ku kiriyo n'ubundi ku kiriyo nyine bahise babimbyira ngo twakuraye kiriyo ese burya munda ari ikiriye iyo ngiye iyo nivirena mu rugo murashaka kujya muvuga ibintu byinshi murumva nta soni mufite koko ubu ngo si mwana hano mpita guhomita nyine ni karuma guhomita mbabyira nabi kandi bitari ngombwa ndiyakira nyine ndabihorera sira ugeze mu rugo wasanze umwe kuri mu rugo aruhe nyuma yo kuva ku kagari umwuka ari uwo nguwo nyine wakumbwira ngo bandariye ikiri hanyuma tugeze ahangaha dusanga umugore wawe yahungabanye byagenze bite yarahungabanye cyane yahise ananyegera ankubise amaso amaze kunkubita amaso arareba kuno muntu naho muzi ukora ko yapfuye aba ariko avuga ariko avuga kwanjye naramushyinguye n'uwo mugabo witwa Zeyasi hari umugabo witwa Zeyasi hari haruguru ku kagari uvuze hari ku kagari uwo mubyeyi rwose witwa Zeyasi uwo mugabo umwana izamwongerere niwe yamumfashije kumubana muri birasi imana izanamwongera twaranatahanye amaze kumumpera agakoma aramuha aratora iyo ashakaga kujya hanze yarambwiraga ati ngo wagiye ngo nagiye ni ukuvuga ngo ntabwo yashaka kukwegera ntabwo yashakaga kumbona ariko ubu ngubu birasa nkaho yamaze kugaruka muri gahunda ntabwo ashaka kumuva iruhande nanone nyine ukora ko yabonye indangamuntu yanjye mbone nibone ndabishimira imana kuba umufasha wanjye atangiye kuzana akantu k'akenge namuha icyo atoraga gitora imana ishimwe ihabwa icyubahiro hanyuma ni iki kintu usaba rero ninde ugisaba umufasha wawe mu by'ukuri ni iki kintu usaba kugira ngo abe yabasha kuvuzwa mu bigaragara nta bushobozi mufite bwo kuba mwamuvuza urumva icyakorwa ari iki icyakorwa nyine bajya aho ngaho bavanye uwo murambo nibo bankurikiranira umufasha wanjye paka akize bakamusubiza ko yari ameze
ubwo aho ngaho ni hehe aho bakuye uwo murambo uri kuvuga ni hehe aba baturage bose twaganiriye harimo abaturanyi ndetse nabo mu muryango wa Hakizimana Silas barahuriza ku kintu cyuko ibitaro bigomba kubavuriza umuntu wabo akongera gasubirana ubuzima ikintu twasaba rero urabona umuntu wacu arababaye afite ikibazo atarafite gifiteho cyakomotse turasaba ubufasha bwo kugira ngo umuntu wacu abe yavuzwa kubera ku kibazo cyabaye gifiteho cyaturutse yongere abo umuntu kubw'amahirwe navuga yuko wenda yongeye kubona umugabo naho ibyabayeho byo kwibeshya nimba ari twebwe bene umuntu twibeshye cyase nimba ari ibitaro byibeshye ubwo hari indi suzuma rigomba kugaragara nimba umuturage ashobora kuba yapfushije umuntu kubera n'igihunga afite yagenda yanareba n'amaso wenda yuko anababaye agahita avuga ngo umuntu niwe nimba umuntu ahita ahabwa ibyo ngibyo bifite ubundi busobanuro bwacamo nimba hari izindi mbaraga zari gukoreshwa twebwe ntitunabizi ariko icyo dukeneye umuntu wacu yuko yakurikiranwa akongera akaba yagira ubuzima nk'uko twamubonaga nk'uko twabanaga nawe nk'abanyamuryango hanyuma ibyo ngibyo rero ni nde murimo kubisaba ibyo muri kubisaba ndi ubufasha bwo kuvurwa no kugira ngo akurikiranwe yongere agaruke abe umuntu muzima asubire mu buzima busanzwe muri kubisaba ndi ibyo rero dore ukuntu turi kubisaba twebwe ikibazo gifite ahantu cyaturutse nimba ibitaro byarafashe umuntu bikamuduha niba twarabyibeshyeho bakaba bari bafite isuzuma bumenyi bwo kugira ngo babe babikurikirana none bakaba batarabikoze mu bigaragara hakaba habonetse ikibazo turabona ibitaro ibyo byatuvuriza umuntu wacu akongera akaba muzima kubera ko twebwe nta bushobozi dufite bwa muvuza ni kwa muganga ku bitaro bakankurikirana umufasha wanjye bakagira uko yari ameze bakamuma ko namusize ameze ngiye guhaha nasiga bakamuma ka asigara ameze bamaze kumuma nakumva binshimishije nazabashimira cyangwa ngagiye ikintu ubwira bari abantu badukurikiye unabareba ariko murakoze cyane kuba mwaje kudusura ndabishimiye cyane muzongere mugaruke ngendi Jay Mubera The Choice Live mu ntara y'Amajyepfo.